Yvonne mumwumve. Ubundi mu Rwanda iyo urebye nk'ubu maze kuhabona abantu batageze ku yenda uwo mudamu yongeraho Yvonne, maze kuhabona abantu batarenze 4-5, harimo Ingabire, harimo Bernard, harimo Karasira imwabo rimba ntibeshye niwe yarishaga muri kaminuza. Amazina ye ntabwo nari nyazi, muri kaminuza bamwitaga Professor Niga. Iryo zina niryo nari niryo twari tumenyereye Professor Niga. Namenye amazina ye nyabonye kuri za YouTube. Ariko abo Karasira imwabo na Bernard Ntaganda ndetse na Ingabire, abo nibo n'uwo mudamu, urumva ko mudamu bamuhamagaje n'abantu bafite iyo freedom yo kuvuga, ariko nabo bayivuga kubera ko bazi ko bari mu gihugu kitabyemera. Kamvuge ngo abanyarwanda babishaka ubu rwose bafite uburenganzira. Uwo Yvonne ndakurahiye n'uwumva ari cyo bamutwaye, dore turi kumwe, uzabumbwira tuzakora follow up, tuba turi kumwe. Yvonne ntacyo bari umutware kubera ko barashaka kugaragara ko mu Rwanda hari freedom of speech. Ngira ngo mu minsi yabona imba warakurikiye wabonye ko Minisitiri w'Ubutabera nangwa se intumwa ya leta y'u Rwanda yatanze raporo ku bijyanye n'uburenganzira bwa muntu. Wabonye ambasaderi w'Ubwongereza uburyo yaravuze ati u Rwanda nk'igihugu kiri muri Commonwealth kigomba kwemera no kugendana n'amahame ya Commonwealth yemera, harimo democratic values, harimo principles of human rights, ariko cyane yibanda kuri ibyo bibiri, avuga uburenganzira bwa muntu ko bugomba kubahirizwa mu Rwanda, akavuga n'ibijyanye na demokarasi mu Rwanda. Ibyo rero ntabwo rwose ntabwo ari tabu, bya bintu umuntu avuga ngo ni abantu bakwiye guceceka, ntabwo ari tabu. Ntawe utabona ko mu Rwanda hari ikibazo. Ahubwo reka turebe ko twabashyiriraho iyo video yose mwiyumvire namwe ibyo urebye amaze gutangaza mu kanya, ku byo byakwirakwiye hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga bavuga ko uyu munsi yagombaga kwitaba RIB. Nimwumve rero ibyo idamanje ivugiye. Mwiriwe neza banyarwandakazi, inshuti z'u Rwanda, inshuti zanjye, ndabaramukije kuri aya masaha. Kuri uyu munsi ku itariki 5 z'ukwezi kwa kabiri mwaka w'2021 nije idamangi rya Mugwiza Yvonne, abenshi mutuye munsi n'abatanzi rero ubwo ndabibwiye. Ni Kimironko mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Narabibabwiye ko ndi umumama w'abana bane. Uyu munsi rero ntabwo nje gukora ikiganiro mu by'ukuri nk'uko bisanzwe, ariko naraka message nagira ngo ntambutse ku nshuti zanjye. Nagira ngo mbabwire ko rwose ndamahoro. Nabonye inkuru ziriwe zicicikana ku mbuga nkoranyambaga bavuga ko ndi muri RIB. Mu by'ukuri ntabwo ndi muri RIB, ndi iwanjye, nta n'ikibazo mfite rwose. Ubu tuvugana ndi free, ndi mu rugo iwanjye nk'uko bisanzwe, nta kibazo. Wenda ntekereza ko iyo nkuru ahantu yaturutse nuko ejo hari umuntu wampamagaye ejo ku itariki 4 z'ukwezi kwa kabiri mwaka w'2021. Hari umuntu wampamagaye yiyita umupolisi, ambwira ko yitwa Arno, ambwira ko ngo ashaka kuzi iwanjye. Mubaza icyo nshakira, ambwira ko hari ibyo ashaka kusambaza. Ambwira ko azaza saa 2 uyu munsi ku itariki 5. Ndamutegereza, nari niteguye ko naza tuvugana nta kibazo, cyangwa se nanjye nkagenda aramutse amusabye ko musanga ku kazi, nabwo nari niteguye ko mwitaba nta kibazo. Saa 2 rero namutegereje nk'uko yabimbwiye, ntabwo yaje. Narinze ngeza saa 3 mutegereje, bigejeje ku isaha y'isa 4 arampamagara nanone, yongera kumpamagaza iyo nimero yampamagaje ejo,
agerageza guhindura amazina, arambwira noneho ngo yitwa Mugisha, ariko mpamagara ashaka kumubanza kumenya homba, nanjye musaba kunyibwira. Nibwo yambwiye ko yitwa Mugisha ariko wakoresha muri langaje imeze nkaho dutuye tuziranye. Ati sheri nzagezayo kukwibwira ni gute utamenya. Numva nanjye yakoresheje langaje nk'umuntu dutuye tuziranye kandi numva simuzi. Ndamubwira nti Mugisha wuhe? Ati Mugisha ntabwo nzi. Ntira tension nanjye kuko numva ko atangiye kuvuga nk'umuntu dutuye tuziranye kandi mu by'ukuri ntari ntubimuzi. Arangije ndamubwira nti rero uranyibwira neza kuko bamugisha ni benshi, ubwo nutanyibwira nyine ndumva tutari bubonane. Ahita kupa telefone ye ako kanya, ko imbaga nangiye kumushimikira mubaza Mugisha wuhe, kandi nejo ambwira ko yitwa Arno, nabwo ndatangiye kumubaza cyane ahita arakupa. Yampamagaye ejo rero ku isaha y'isa 7:36 amamagaza telefoni ya 0788 30 58 94. Telefoni yampamagaje nyisubiremo 0788 30 59 94. Uwo muntu rero mu by'ukuri nge ntabwo kugeza kuri umunota nizera ko ari umupolisi w'u Rwanda, kuko polisi igira ukuntu igukenera ikagira n'uburyo bwo kuguhamagara bwubahirijwe n'amategeko. Uyu muntu buryo ari mu kumamagara ngewe ntabwo mbona ko ari uburyo busobanutse, mbona ko ari nk'uburyo bwe bwite. Ntabwo nzi ikimugenza, ntabwo nzi impamvu amamagara, gusa nzi ko hari n'abiyitirira polisi bakora ibibi bayibeshyera. Murakoze rero nshuti zanjye, nicyo kintu cyatumye mubona ibyo bintu bisirikira ku mbuga nkoranyambaga, ariko ndi muzima, ndi wanjye nta kibazo mfite. Nkaba nagira ngo mbasabe kandi mbonereho rwose kwiyama ibinyamakuru binyirukankaho binkoraho inkuru. Njyewe inkuru zanjye mujye muzireba muri video mba navuze, mba nazisobanuye bihagije. Njya kumva umunyamakuru arampamagaye ati ndi umunyamakuru uyu n'uyu, akambaza amakuru akambaza ikintu nkamubwira. Ndiko njyewe rwose ndagira ngo mbasabe ikintu kimwe, ejo hatazagira ikinyamakuru kintimbira inkuru ntavuze. Nabonye benshi bafata amavideo yanjye bakayakata bakayashyiraho amasije ntayahaye. Rwose mumbabarire banyamakuru, ntabwo nge ndi umunyamakuru. Naranabibabwiye ngitangira kuza kuri video bwa mbere, ntabwo ndi umunyapolitike. Rwose nimukajye muza kumbaza inkuru, mba nabivuze muri video mujye mubirebamo, ariko nanabasabe rwose nimukajye mumfatira amavideo nakoze ngo mugende muyahindurira amatitre. Ntabwo ari byiza munyitirira ibyo ntavuze, mujye muyaterura uko nayavuze nta kibazo, muyaterurane na titre zayo, muvuge muti idamange irya Mugwizifone yavuze gutya. Ariko nimukanshyirireho izindi titre njyewe ntakoresheje kuri video zanjye. Mumbabarire rwose, mbibasabe banyamakuru, mumbabarire. Kandi niba umunyamakuru tuvugana ikintu nk'uko niba mbajije ati hari umaze nko kumbaza ubu ngubu simbibahisha ukuri raditahuka, nge sinari namuzi rwose, aranyibwiye arambwira ati inkuru zivuga kuri muri ribu bimeze gute. Nge mpita numva ko ameze nkaho hari igikuba cyacitse, kuko nabibonye ku mbuga nkoranyambaga. Ndamusobanurira mbimubwira uku nguku mbibabwiye, mubwira ko ntari muri ribu, mbimusobanurira nk'uku nguku mbisobanuye ahangaha. Inshuti yanjye rero munyamakuru rwose mumbabarire, nimwongere kunkoraho ibyo biganiro byanyu mujye mureba ku mavideo. Nta kinyamakuru nkorana nacyo, nongere mbisubiremo, nta shyaka nkorana naryo, nta nubwo ndi umunyamashyaka, nta shyaka nashinze, nta n'iryo nenda no gushinga. Ntabwo ndi umunyapolitike, nta nubwo rwose ariyo ndi mu guharanira. Njye icyo nkora nta kindi ni ukuvugira abaturage mu bintu bitagenda neza, mu bintu bitabashimishije, kugira ngo umunyarwanda anezerwe yishime nta abone uburenganzira bwe. N'igihe cyose hazaba hari ibintu nshobora kubavuganira mbishoboye nzabikora, ariko ntabwo ndi umunyamashyaka runaka, sindi n'umunyepolitike, sindi n'umunyamakuru.
mumbabarire abanyamakuru, ndabinginze. Naje ndivone nkora mbivuga, ndashaka no gukora ndivone, ndakubashye ibyo ndabikubwira kuko nari nzi ko abaturage benshi bagize impungenge ko nshobora kuba ndi muri RIB nkaba ndi gukorera niba ari torture ibintu nk'ibyo ari byo ndi gukorerwa, ariko rwose mumbabarire ntimuzongere kuza kuntaraho amakuru. Sindi umunyamakuru, yaba ibinyamakuru byo hanze yaba n'ibinyamakuru byo mu Rwanda. Mumbabarire mujye mwumva message natanze muri video zanjye, mubariyo mukurikiza rwose, ndabinginze. Mwinzana mu bintu bitazi, mwinzana mu bintu bitandeba. Icyo nshinzwe no kuvuganira abaturage nibyo nahisemo, nibyo nkunze. Ibyo bindi munzanamo ntabwo mbikunze, mumbabarire rwose. Ubwo rero nizere ko umunyamakuru w'ikinyamakuru Itahuka uko muhaye inkuru yanjye mubwiye ko nta kibazo nagize, ni nako nyivugiye aha, nizere ko utajya kuyihindura wishyiriho amatitre yandi ugaragaza aho navuze bapfuye n'ibiki byose. Ntabwo ibyo bintu bishaka, mumbabarire rwose. Inshuti zanjye rero ntabwo nje gukora ikiganiro, nibyo naje kubahumuriza ngo mbabwire ko nta kibazo mfite, ndi amahoro, kandi niyo naramuka ngize ikibazo nakibabwira. Nababwiye ko rwose njye nkunda abanyarwanda, nta kibazo na kimwe nashobora gukemura ku banyarwanda, nuko ntabishoboye ntakemura. Numva mbakunda nk'umubyeyi akunda umwana we yibyariye. Narababwiye ngo niyo byaba ngombwa ko ntabwo ubuzima bwanjye ariko abanyarwanda bakabaho neza, nabikora ntitaye kubo uwo munyamakuru ambajije ngo bavuga ngo ndumuto biki n'ibiki, ngo ntabwo ndumurescape. Ibyo nishaka no kubyumva amatwi yanjye, mumbaye ntimungarurire namwe nayo makuru. Narababwiye ngo imbere yanjye igikonta si umurescape, imbere yanjye igikonta si utari umurescape. Ni nabyo maze kukubwira aka kanya. Imbere yanjye ikifite icyo kimaze ni umunyarwanda uwo ari we wese, uko ari kose, aho ari hose, uko ameze kose, ari umunyarwanda agomba kugira amahoro mu gihugu cye, tukanganya uburenganzira, tukishima kimwe, nta kibazo rwose. Inshuti zanjye rero banyarwandakazi, nicyo cyari kinzanye, ntabwo mbarambira rwose. Nagira ngo mbabwire mushyire umutima hamwe, nta kibazo mufite muri aka kanya. Gusa uwo muntu we njye ndumva ngomba kumukurikirana kuko ntabwo ari umuntu usanzwe, ni umuntu ibyo ari byo byose wihishemo akantu k'ubugome. Nubwo ntabwo bafite ntacyo yantwara, ariko uyu we ngomba kumukurikirana. Wiyita Mugisha, akiyita no sinamenya ibye, ariko uyu munsi nta kibazo mfite. Murakoze, murakarama, mwiriranwa amahoro y'Imana, kandi turacyari kumwe. Ndabakunda cyane rwose. Imana ibahe umugisha.